Ariko nubwo mvuze ko politike mbi y'amahanga tutayifitiyeho ubushobozi ntibiyibujije guhora ituvangira mu kubaka politike nziza mu gihugu cyacu. Ubu ni ukuvuga ngo nanone turacyahanganye n'ibintu bibiri. Ariko iyo urangije ikibazo ufitiye ubushobozi ari cyo kurwanya politike mbi mu gihugu cyacu, ubwo n'ibiva hanze nabyo tuzahangana nabyo, kuko bizasanga dufite ingufu, dufite aho duhera kubyimira ngo bitatugeraho ingaruka mbi. Iyo politike mbi y'igihugu rero yavanze na politike mbi y'amahanga, haba cyane cyane iyo byavanze cyane, iyo byinjiranyemo cyane nk'uko byabaye mu Rwanda hano, haba catastrophe nk'iyabaye mu Rwanda, the tragic situation of 1994. Ibyo dufitiye ubushobozi rero ni ibi, twabigenza dute? Uko twibuka, uko twunamira abacu, uko twunama dusenga, uko twunama twibuka akababaro n'agahinda abantu bafite, ni nako dukwiye kwema tuvuga tuti ibi ntibizasubira. Agahinda kakatuviramo imbaraga, kakatuviramo ubushake wo kugira ngo twubake ejo hazaza dukwiye, Abanyarwanda bakwiye, kandi ari twe tubyiyubakira. Nta mwenda tuzagomba gufata kugira ngo dukoreshe mu kubaka ejo heza, ejo hazaza heza. Nta mwenda tugomba gufata. Ubushobozi buturimo turabufite. Ni nayo mpamvu nshaka kubasaba ngo tubigire umuco. Birababaje, murabyumva hano turi muri stade, abantu kubera ibyababayeho byabaye mu gihugu cyacu, hirya no hino imiborogo ihari, ubwabyo birivugira birakwereka uko ikibazo kingana cy'igihugu cyacu. Ariko nta wundi muti utari ukuvuga ngo dufatane urunana turwanye ikibi cyose ibi byaba byaraturutseho, turwanye icyo byaturukaho. Ariko no muri ako gahinda tuvanemo imbaraga, tuvanemo ishema ryo kwiyubaka kugira ngo abateye aka gahinda bareke kwishima babona n'abariho batariho. Ababiteye icyatumye biba kukirwanya ni ukugihima, tukakereka ko uko byagenze kose turacyari abantu, kandi turi abantu babaruta, turi abantu bashobora kwiyubaka, bashobora kubaka ubuzima bwacu n'imbere hazaza heza hacu. Niyo mpamvu na hano
no mu marira no mu gahinda tujye tunaseka tujye twishima tujye twikomera amashyi byombi bijyane kimwe ntigikwiye gusenya ikindi ntigikwiye guhanagura ikindi ukuvuga ngo kwishima no guseka no kugira guti ntibihanagura kwibuka kwibuka birimo agahinda birimo iki ntibikwiye kuduhanaguraho ishema n'ibyishimo byo kuba abo turibo byo kuba abashobora guhangana n'ibibazo byacu tukubaka ejo hazaza nicyo mvuga ibyo mujye mubizirikana kubaka ejo hazaza rero turabyikesha nitwe turabyikesha nitwe bigomba guturukaho ibituruka n'ahandi bidufasha nibyo gufasha gusa biza bifasha ntabwo byahatubera nta wundi wahatuberaho kugira ngo tuzubake ejo hazaza nitwe urubyiruko nibari abana bahoze baturirimbira bahoze batubwira amagambo asobanutse n'uburere bagomba guhabwa ni inyigisho nziza ni politike nziza ni imbaraga bakwiye guhabwa n'ishema bakwiye kuvana mu byo bari byo ntabwo dukwiye kuba twashaka kuba abandi bantu batari twebwe abanyarwanda turi abanyarwanda turi abanyafurika dukwiye kubyishimira ntimuzashake kuba abandi ahubwo tuzabe abo turi bo beza uko bishoboka reka mbivuge mu cyongereza as we pray and as we express our sorrow and sadness